bagatera ivi imbere ye bakamushungera bavuga bati urakarama mwami w'abayahudi nuko bakamuburizaho amacandwe bagafata rwa rubingo bakarumukubita mu mutwe bamaze kumukwena bamujyana kumubamba ku musaraba intera yezu agwa ubwa mbere iratwibutsa igihe cyose waguye mu cyaha ubwa mbere Pawulo intumwa aratwigisha agira ati icyiza nshaka gukora si cyo nkora ahubwo ikibi ntashaka gukora igihe cyose nisanga nta gikosi kubera icyaha gituye umutima wanjye bavandimwe hari igihe twafashe ingamba zo guhinduka zo gukora ibyiza ariko dutungurwa n'uko twaguye mu cyaha hari n'igihe shitani adutega imitego ukisanga mu mateka yawe hagiyemo umwanda udashobora kuvuga imbere y'abandi wibuke icyaha cyose waguyemo bwa mbere uyu munsi ukaba ufite ipfunwe udashobora kukivuga kuko giteye isoni yezu ako bwa mbere ahagararira abantu bose n'igihe cyose twaguye mu cyaha witinya kwegera yezu mu ntebe ya penitensiya wibwira ko icyaha cyawe giteye isoni yezu arakizi kandi ariteguye kukubabarira musange kuko kugumana icyaha kizagenda kikumunga kurushaho fata ukuboko kwa yezu kristo umusangiye mu isakaramu rya penitensiya yezu ni nyirimpuhwe nyirineza ariteguye kugukiza no kuguhumuriza dusabe yezu mwiza girira igwa ryawe rya mbere uduhe gutsinda ibigusha byose cyane cyane bitubuza guhaguruka ngo tugusange we mbaraga zacu dukize ibikomere twatewe no gutakaza isura y'ubumana twaremanywe duhe kwizera impuhwe zawe maze dukomeze inzira twatangiye tukimara kumva ijwi ryawe riduhamagarira kugukurikira ubu n'iteka ryose dawe uri mu ijuru nyagasano tubabarire abakristu bapfuye imana ntibabare baruhukire mu mahoro